Muri kiriya gicu bagatanga amaturo n'ibyacumi n'amashimwe, bakavuga ngo ni umwami. Muvuge ngo kandi atari yaza, kandi atari yagira ute, bamwizeye ataragira ute, ataraza. Nkanswe mwe yaje. Niba yarakoze atari yaza, ubwo yaje biracura iki? Niba igicucucucu cye cyarakoze ubu akaba ari kumwe natwe, biracura iki? Kambabwira kandi ngo sinzi umuntu wari ufite indobo y'irangi, indobo y'irangi ya wino, ni ukuri. Baramubwira ngo ashira ku itako, ngo aratambuka, ngo aravuga ngo abari bafite ubwoba mwese, ngo baravuga ngo turahari, ngo aravuga ngo ikibakiza kirahari, baravuga ngo ni iki kiradukiza, ni wino turashira ku ruhanga rwanyu, wino yo mu soko ndakabura umwuka we. Ngo bakaza bakavuga bati ntacyo kibaye, ngo agahita ataha akabwira abo mu rugo iwe ngo uru rugo ntacyo rukibaye. Se wabibwiwe nande? Ngo hari wino basize mu gahanga. None sizo ni intwaro, ngo oya, ngo irashushanya amaraso ya Yesu. Sikiri wino, yari wino batarabivuga, ariko aho babivugiye ishushanyije. Mwe muretse mbabwire, hari abantu turi kumwe ariko hareruye. Ntiyari yaza, ntiyari yaza, kuko bakubwiye ngo aka kawino gasa n'amaraso ye, ukagenda avec la fierté, la fidélité, sans peur ni honte, uvuga ngo kuko umwami Imana azantabara, ngo nicyo gituma ntagira ute ntamwa, kandi atari yagira ute, atari yaza. Mbirindutse mu cyumba, umuntu arambwira ati Munezero turimo dusoza nyine, niba bo batagiye irebera kuri mubafatireho icyitegererezo. Arambwira turi mubi, ururukara ufite ibiheri, uzapfa utarongoye. Ntaho yambeshe kandi nari mubi pe, ubu narariboye. Reba kuba ubu narariboye, ubwo kera iyo turokoye urupfu rukomeye, n'uyu munsi aracyaturokora, kandi agize ute, arakomeje. Hari umuhungu wapfuye amwizeye, ngo hamara umwaka bamushinguye, hamara umwaka ari umwe ahambye, ngo abagiye guhamba bahanyuze umupfu, naho ni umurambo gwizeye gwasizoye urimo kwizera. Wowe uri muzima, ndi kuvuga imirambo yizeye, umurambo wagize ute wizeye, umurambo wapfanye kwizera, ngo batimbuyeho umupfu, ngo abwira umupfu ngo ungwiriyeho iki, ngo barahagurutsa kurikira umurambo, kandi baje gushingura, ngo baje gushingura bariruka. Elisa arabakurikira aravuga ati muba muyobewe aho mpambye. Baravuga bati turahaze, mwamuhanyurije iki? Ngo twari tuzi ko wanutse. Ati umwizera naho yaba yarapfuye azongera agire ute, azongera abeho. Mwamumpera icyubahiro, nuwo kwizerwa, nuwo kwizerwa, tumwizere, tumwizere. Yego, arashoboye, ntabwo ashoboye, arashoboye. Kaofe Jerdafro. Mu ijuru ngo abicaye baravuga ngo Rahabu agomba kuzanyurwamo na Yesu. Dushingiye kuri akwizera agize, nubwo ari ikiraya, turamwejeje, turamuhanaguye, turamutunganije, azaja mu gisekuruza cya Yesu. Vuga ngo akajoro kamwe, akajoro kamwe nawe kizabonwa waraye Samuduha, Samatare, abo muri Tuto, Repipe, Rekaye, Retushe, Refenetre, Raporute, Reporute manto, etc etc, byose ntaho utageze, ariko Imana ikongerere kwizera. Dusome. Abaheburayo 11. Urwandiko rwandikiwe Abaheburayo ibice 11. Ibice 11. Umurongo ni uwa 6. Ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza. 27. Kwizera niko kwatumye ava muri Egiputa, ntatinye umujinya w'Imana, kuko yihanganye nk'ureba itaboneka. Kwizera niko kwatumye arema Pasika no kuminjagira amaraso, kugira ngo urimbura abana b'imfura atabakoraho. Umwami nashimwe. Dufite icyifuzo cyo kunezeza Imana. Umuntu wese abakora imibare akavuga ngo nakora iki ngo inezererwe, nakora iki ngo Yesu anezerwe. Icyo umwami yanshize ku mutima, ni abantu bakoze ibikorwa bamwizera ataraza, bamwizera atariyaza, bavuga ngo ndamureba ariko si ubu, nta nubwo andi bugufi ari kure, ariko nubwo ari kure ndamwizeye. Harimo itandukaniro natwe, twe twumwizera yaraje, yarabambwe, yarapfuye, yarazutse, aho yavukiye turahazi, nyina turamuzi. Ibo bamwizeye na nyina atarabaho, na papa we atarabaho, baravuga ngo Yesu ni umwami. Batangira kumukorera imirimo y'ubutwari. Wababaza ngo muri gukorera ndi, ari kuvuga ngo turi gukorera itaboneka ariko izaboneka. Azabahemba iki? Akavuga ngo igihe azazira azaduhemba, dushake dupfe atari yaza. Ariko haleluya bene data, haleluya. Uzi gukorera umuntu uzi kuzapfa atari yaza, ukanamutambira, baturi gutambira nde ngo ni Yesu. Uyu muhungu yarakoze. Umuhungu yicaye ibwami, ariko Mana Yesu ntawe uraho, areretswe gusa. Ngo Mose yicaye mu Egiputa, ngo arareba ngo abona Yesu, ngo abarasezeye. Baramubaza ugiye he kuri urugo rutabuze mu ibyo kurya? Arababwira ngo iyo mbonye nubwo atari yaza ariko azaza, none rero ngiye kumukorera hakiri kare. Uretse ifiriti yo kwa Farawo, uretse izi sote zawo, uraziretse uragiye. Aravuga ndagiye. Ugiye he? Ngo ngiye kubumba amatafari, ngiye mu buretwa. Ngo kuko yatekereje ko gutukwa bamuhora Kristo ari ibintu biruta iby'Abanyegiputa babitse byose. Aragenda ni ukuri kw'Imana. Reba kuva ku mukuru w'igihugu ari inzozi zigukuyeyo gusa. Umukuru w'igihugu akakubaza ko nari ngufashe neza ugiye he? Utizera. Reba aho Imana yari yicaye, iravuga ngo ariko ma uyu muhungu ni umuhungu aranejeje, anyizeye, n'inama itari yaba yo gucungura umuntu ntiyari yaba ngo abyumve. None aravuga, aragenda asanga bari kubumba amatafari, baravuga Mose ko wari utuye aheza, nyamara ibyarinda muyange byose nabiseme. Kaofe. Ganza. Ujye ufashwa ufite icyo ufashe. Bamuha amatafari 100 arayabumba, baravuga ngo ariko Mose ureba bugufi, umwami yaragutwaye iki? Aravuga ngo njye sindeba kubiboneka, ndimo ndareba hakurya nkabona Kristo yaje, nkabona ari kugororera abera, nkabona nanjye ndahari, nicyo kinkuye. Batese nataza uzabigenza ute nataza? Aravuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshe, iyabinyeretse niyo kwizera. Naho mwe mumwizera mwarageze naho yahambwe, mukanizera gahoro mwarageze no kumva ye, nta mva ye yari ihari, ariko Mose aramwizera. Utizera ntibishoboka ko aneze. Ngo mu ijuru baravuga ngo uriya muhungu ni mumuhe ubutware n'ubushobozi, umuntu wizera idahari nahura nayo noneho ruzacagira. Arayizera nayo iramwizera. Hari indirimbo baririmbaga kera ngo nyizere nanjye nkwizera. Arayizera nayo iramwizera kugeza ubwo igiye iramuhamagara akamubwira uzaze tuganire. Bukira bukagera nk'iki gihe akavuga ngo ndataje, ikamubwira ngo nshingiye uko ngukunda urandaza. Akararayo abandi bategereje ba Aroni, aharaturuka akarara. Ntumbaze ibyo baganiraga ntaho nari mpari. Akungika n'Imana kugira ubwo ayiraje, nk'ejo anezeza Imana. Ayinejeje iravuga ngo wari urataha none ongera urara kandi kamwe. Imana iramutereta ngo arare, ni ukuri kw'Imana. Ararayo rimwe, yari yagiye ku ya mbere. Ndeba uwo mwicaranye umubwire ngo Imana ikongerere kwizera, Imana ikongerere kwizera rwose. 3 ziragera, 4 ziragera, 5 ziragera, le 10, le 20, le 30, akiri kuraza Imana. Abatizera baravuga ngo ubwo yaguye nzira, ngo katureme ikigirwamana, irakibabetera. Mwebwe mutayizeye mufite ibibazo, abandi barayizeye itaraza. Uzi kunezeza itari yaza, nangwa nawe witwa Jado Jean de Dieu, nangwa nawe ni Kirisito. Icyo gihe rekata yayize sha bana bama. Ijambo mvuze sha ni n'akajambo k'iwacu, iyo ukunze umuntu kuvuga. Reka babwire, yabaye Mwegiputa imyaka 40 atari yaba Umwegiputa, abayo irangamuntu ni umuheburayo, arisesima ni umuheburayo, imyaka 10 anari umuheburayo, nta mirongo y'abanyegiputa yari yamufata. Akivuga ngo nzi ubwoko bwacu, abapfumu baraza anaba umuheburayo, abashitsikazi baraza anaba umuheburayo, agira 20 ari Mwegiputa, ari wenyine, ntawe umusomera ijambo, asomerwa n'Imana atari yaba umunyegiputa. Naho twe iyo tuvuye iri ukagera i Kigali ukagenda kabiri, amaboko abatangiye kujire ngo ndi umunyamugi, werekada yakibayemo ntiyaba umunyegiputa, kuko yatekereje ko Gutukwa bamuhora Kristo ari ubutunzi buruta bw'Abanyegiputa. Twihuse mwana wa mama unyumvire, haba hahenze nk'ejo bundi, unyumvire ukuntu abantu bizera. Aravuga Yesu ntiyari yaza, none nubwo atari yaza nimubaga intama. Ariko mana bari abantu barizeraga intama igira ite ngo ubwo atari yaza nimumugereranye n'intama. Abantu bafata ya ntama ivugaga ngo mba, bayizera nk'umukiza. Nta n'umuntu nukuri, barayibaga. Bamaze kuyibaga ngo buri wese abaga intama agasiga hano akagenda, bavuga ngo ko wishimye ngo nashize amaraso ya Yesu ku muryango. Wamubonye he? Ngo ni intama twabaze ngo ari kwigereranya nawe, ngo arakomeye, ngo abasha guha agaciro amaraso y'intama, abayizeye bagakira. Intama ivugaga ngo mba ibeshaho abantu Yesu atari yaza, bitewe nuko bari kumugereranya nayo. Ariko pastor barizeraga intama aho kampihorere. Kuwa gatanu mutagatifu inzoka ziba zirabariye, ibwira Mose ngo shura inzoka ugende uyimanike nkaha, ngo ubabwire ngo niko Yesu azamanikwa. Barakizwa nabyo. Abahungu bizeye akaza akavuga ngo ni ukuzamanikwa mwami, akabakiza indwara yararwaye agataha. Mama Jeanne akaza yagera hano ngo ni kuriya Yesu azamanikwa, ngo ni kuriya, ngo ndakize, akagenda. Yesu atari yaza bizera ikiyoka gicuze mu muringa, baravuga ngo kipfa kuba kirima akagereranyo ka Yesu kiratukiza ntajya. Ariko mwe ntimwizeye umuringa, mwizeye uwabambwe akavuka. Ariko kwizera kuracyari guke. Imana ibongerere kwizera. Kambabwira kandi bagera kubuye urutare bakavuga ngo dore urwo rutare ni Kristo, nimuzane amajerekani muvoma amazi. Bagahindagana ngo mumpe nje kuvoma. Ugiye kuvoma ngo nibuye riri hariya, ibuye riravamo amazi gute? Ngo muri iryo ndani ngo uperifoyemo winjiyemo ndani ngo harimo Yesu, ngo ari kuja aradudubiza amazi. Nko bakazana ukuri kw'Imana kubera kwizera. Mwe muretse kubera kwizera ngo bagapfukama ngo bakavuga ngo dudubiza amazi menshi cyane tunywe. Ngo Imana iri mu ijuru ikavuga iti ariko abizera baragwira. Muri kwizera nibuye ngo nuko bavuze Yesu, ngo ushakuze ntuze ni wewe rutare rwanje dudubiza, ngo akanyura mu buye. Mwe muretse muretse tugera aho ruzingiye, ngo bakanywa mu rutare bagatambuka. Sharera mwokagira Imana. Nta bantu bake bayimpera icyubahiro. Arakomeye, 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 arakomeye uyu mugabo. Uzi umugabo urohereza inzoka y'umuringa, abayirebye bagakira atiriwe ahagaruka mu ijuru. Ariko twe yaraje, nimuzamure kwizera. Twe yaraje. Oya, kuzamura kwizera ntabwo ari kuke, ni mu mitima yanyu. Ko mbakunze mwavuga ngo kwizera ntibishoboka kutizera yinezeza. Iyo yizeye ihari ntinyugwa cyane nko kuyizera idahari. Kujya ego mana y'u Rwanda, ngo igihe bari mu nzira ngo yohereza igicu cy'umweru. Igicu cy'iki? Ngo abantu bose baravuga ngo urera urera urera, ngo abababonye bakavuga ngo muri guhimbaza nde? Baravuga ngo ari muri kiriya gicu. Bagatanga amaturo n'ibyacumi n'amashimwe, bakavuga ngo ni umwami. Muvuge ngo kandi atari yaza, kandi atari yagira ute? Bamwizeye ataragira ute? Ataraza. Nkanswe mwe yaje. Niba yarakoze atari yaza, ubwo yaje biracura iki? Niba igicucucucu cye cyarakoze, ubu akaba ari kumwe natwe, buracura iki? Kambabwira kandi ngo sinzi umuntu wari ufite indobo y'irangi, indobo y'irangi ya wino, ni ukuri. Baramubwira ngo ashyira ku itako, ngo aratambuka, ngo aravuga ngo abari bafite ubwoba mwese, ngo baravuga ngo turahari, ngo aravuga ngo ikibakiza kirahari, baravuga ngo ni iki kiradukiza, ni wino turashyira ku ruhanga rwanyu, wino yo mu isoko ndakabura umwuka we. Ngo bakaza bakavuga bati ntacyo kibaye, ngo agahita ataha akabwira abo mu rugo iwe ngo uru rugo ntacyo rukibaye. Se wabibwiwe nande? Ngo hari wino basize mu gahanga. None sizo ni intwaro, ngo oya, ngo irashushanya amaraso ya Yesu. Sikiri wino, yari wino batarabivuga, ariko aho babivugiye ishushanyije. Mwe muretse mbabwire, hari abantu turi kumwe ariko hareruye. Ntiyari yaza kuko bakubwiye ngo aka kawino gasa n'amaraso ye, ukagenda avec la fierté, la fidélité, sans peur ni honte, uvuga ngo kuko umwami Imana azantabara, ngo nicyo gituma ntagira ute ntamwa, kandi atari yagira ute, atari yaza. Kwa mana y'u Rwanda, sinzi umuhungu bahaye agati witwa Mose, baramubwira ngo ugiye kurwanya Egiputa yose, icyo tuguhaye ni kano gati, ngo gashire hasi gahinduka inzoka, ngo icyo giti ni Kristo, ngo arongera ngo gihinduka iki, ngo ngahitwaza iyo ngiyo, ngo abaragiye aravuga ngo Abisirayeli mwese nimuririmbe insinzi, kuko inkoni y'ubutware yo gutsinda Farawo n'ingabo ze zose. Agati ka metero 2, umugabo ufite amatanke n'amadepo y'intwaro, ukavuga ngo iki giti ni Kristo, ntacyo nzaba ndi kumwe nacyo. Ngo yagitunga mu mazi, akabwi inkoni yayitunga mu mazi, urumva sheri, yayitunga mu mazi akayibwira ngo ibikeri birimo bije ku Banyegiputa gusa, ngo ibikeri bikavuga ngo ibyo utubwiye turabyumvishe, kankubwire, bikagenda birarobanura inzu z'Abanyegiputa kubera agakoni yatunzemo. Ngo nta muragenda, ngo icyo ni iki, ngo iyi ni igiti cy'inganzamarumbo, ubwo ari cyo katugenda, n'ibikeri bikumva. Turashize nimutizera Yesu yatumara, nimuzamure kwizera, abatubanjirije badukozeho mushumba we. Abatubanjirije badukozeho, abizeye inzoka y'umuringa baratwandagaje, mwuka mwe nimuzamure kwizera. Haleluya. Abizeye inzoka y'iki badukozeho, amahirwe dufite namwe, natwe tugiye kongera kumwizera nk'umwami. Nyine niwe wenyine. Hano bahungu badukozeho, baraduhemukiye, abatubanjirije baraduhemukiye. Uko yari ejo niko twavuze ubushize, n'uyu munsi nta do. Reka nkubwire mushumba, umanitse hano hakagira abantu bane baza bakavuga ngo uri imbaraga za mushumba, uri imbaraga za mushumba, n'inka wayibaha, wavuga uti bujya koko baranyize. Hano hakurya hari umuhungu witwa Pawulo, yarabwiraga ati nguhaye ubutware, aturakoze mwana. Ahasigaye agatambuka aravuga ati Uwiteka mwese genda urabaha kano gatambaro babwire ko ari imbaraga z'Imana ziri mwaka gata. Mushwara et morceau de tissu de 20 cm bakagukozaho ugataha mu bitaro. Muganga akavuga ngo kutashe, ngo hari umuntu wohereje mushwara. Hari umuntu wohereje iki? Hari umuntu toke de besi Afrika deba roto pefakiato. Ntabwo musenga make, ntabwo musenga make. Kugira ngo mumunezeze birasaba kumwizera. Mwasenze mutasenze mukamwizera. Arasenga aho ageze arananirwa, aravuga ngo nta mushwara nabona, nguwo igicucucucu cyanjye kiraja kiranyura, ngo aje arataha ave mu bitaro. Nta ndakuramutsa Mariya, ntaki, igicucucucu cya Pawulo kikagira. Meta sadila ta kairo fe. Ngo Imana iri mu ijuru, ngo Imana iri mu ijuru iravuga, ariko Pawulo ukozwe mu biki? Izina rya Yesu. Ibiramubwiye ngo n'abantu wishe bose guhaye imbabazi, ibintu ukoze bikuvanyeho ibyaha byawe byose. Arigisha nka kuri uriya muhungu ari gusinzira, ngo kiba kirahanutse kikubita hasi cyawutuka. Muri aho torero ry'Imana, ariko haleluya. Ko mbakunze mwavuga ngo amen. Amen. Kwizera itari yaza. Hari abo turi kumwe ngo bavuge ngo amen. Amen. Nta masengesho mubuze, habuze kwizera, kandi ntibishoboka kutizera anezeza Imana. Ushaka uridapika de kusi enamo, ariko utizera. Ya umwizera naho azaba yarapfuye. Hari umuhungu wapfuye amwizeye, ngo hamara umwaka bamushinguye, hamara umwaka ari umwe ahambye, ngo abagiye guhamba bahanyuza umupfu, naho ni umurambo gwizeye gwasizoye urimo kwizera. Wowe uri muzima, ndi kuvuga imirambo yizeye. Umurambo wagize ute? Wizeye. Umurambo wapfanye kwizera, ngo batimbuyeho umupfu, ngo abwira umupfu ngo ungwiriyeho iki, ngo barahagurutsa kurikira umurambo, kandi baje gushingura, ngo baje gushingura bariruka. Elisa arabakurikira aravuga ati muba muyobewe aho mpambye. Baravuga bati turahaze, mwamuhanyurije iki? Ngo twari tuzi ko wanutse. Ati umwizera naho yaba yarapfuye azongera agire ute? Azongera abeho. Mwamumpera icyubahiro. Nuwo kwizerwa, nuwo kwizerwa. Tumwizere, tumwizere. Yego. Arashoboye, ntabwo ashoboye. Arashoboye. Kaofe Jerdafro. Hari igihungu cyamunesheje kimwizera ari kurira, nangwa namwe mwizeye Yesu ari umwami. Icyo cyo cyamwizeye ari kurira, ari gutabaza, ari ku musaraba, ari kuvuga ngo eri eri ni iki kikundekesheje. Urusamba ruravuga ngo wari rutarira, uri kurira ariko unari umwami. Nubwo uri kurira uri iki? Uri umwami. Ni umwami, ni umwami. Ngo kiramwisunga bakubise Yesu, uturaso dutarukira ku gisambo, ngo kiravuga ngo Yohana ubwo gahunda ziciyemo. Bati iki? Kiti ntabwo nkirimbutse. Urakijijwe se? Kiti ntankijijwe gusa, mbonye n'ubwami. Ubukoreye he? Kiti mwe ntimuzi ibanga, mu maraso ya Yesu harimo imbaraga. Naba wibye ejo bundi, kiti naba watoboreye amazu, kiti bashake babe 1000. Ubu ntawe ndishura kandi ndakishijwe. Abantu bumva ari uwo kwizerwa bahaguruke batera haleluya. N'uwo kwizerwa, n'uwo kwizerwa, n'uwo kwizerwa, n'uwo kwizerwa, n'uwo kwizerwa. Tumwizere, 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 tumwizere. Yesu. Wari ufite imisaraba ibiri aguhaye umwe wa Yesu, undi wari uzafata bagukurikiye abantu, ugiye kubika umuntu niba ari mu Busanza simbizi, awukwamburiye hariya ngo uwo muntu abariho hogi wiyicariye. Arabishoboye ntabwo abishoboye. Mwambabarira mukamwizera n'iminota 4 gusa, wenda 4 mukamwizera nk'ushoboye, wenda iminota 4. Wambabarira ukamwizera koko. Itorero rya Yesu ryubatse ku rutare, amarembo ya hehe? Kuzimu. Ntabwo azagira, azarinyeganyeza. Niwe wenyine wagwanya ari umupfu, niwe mupfu wenyine wagwaniye ikuzimu. Ngo ubuhungu bukaja buratarama bati muvuye he? Ngo hagezeyo umurambo gukubita bari badufunze, ngo n'uwari wadufunze bamwatsa urufunguzo. Mbwira undi wagwanya ari umupfu, niwe gusa wageze ikuzimu, ararwana intambara, arenga iyo hirya, abirinduka iyo pfo mu Egiputa, abwira abapfuye bamwizeye ati muzamuke. Abageze muri komandoma satanike, abwira Satani ngo mpereza imfunguzo. Satani arazimuhereza, azamukana bera. Arashoboye ntabwo ashoboye. Mwambabarira mukamwizera iminota 2 wenda kaka. Nzi umukobwa witwa Esther wamwizeye, yizera kuba umwamikazi kandi umwami afite umugore. Na marume uzaburare. Bamushingiye igiti ati mutegereze turamwizeye. Akina finale, ntabwo ajya mu majonjora, nta kimwe cy'umunani, kimwe cy'umunani, kimwe cy'umunani ni za Uganda na za Angola na za Madagascar. Iwe arwana kuri finale ko nta bimenyetso, ati n'Imana ikora nta bimenyetso. Iyo izagukorera surprise nta bimenyetso iguha kugira ngo utamenye iyi imvura iraturuka. Mwambu tunota dutatu tukizera uyu mugabo, tukareba icyo arakorera aha hantu. Nuwo kwizerwa, nuwo kwizerwa. Yego, tumwizere. Yego, arashoboye. Yego. Tanga rivari yaje. Umupira w'umutuku haguruka. Nta soko ry'umwanzi urararaho, uraye ku soko rya Yesu, kuko abakuguze bose. Riraremuye, iry'umwanzi riraremuye, ugeze ku rya Yesu. Nta baguzi, nta mahembe, nta vukaha, nta biti by'imivumu, pointre c'est tout. Nta bindi bipfa, bibabera uko mwizeye. Mumpe akanota kamwe mbabwire umugore wizeye. Nangwa namwe Yesu yaraje. Nangwa namwe muzi nyina Mariya. Andetremo iba bizeye urusoro rwa Yesu ariko mvuga hari ataravuka. Ayo wagira ngo mbone icyo ndabaha mu mwizere nk'iminota inewe urebe ngo arakumbanya ibikwirukaho agahitana ibishaka kuguhitana akarwanya ibikurwanya ngo urebe ngo arakora. Indaya yari yaraye uzi indaya weho wirirwa urasomana ngo ubwo uri indaya ni indaya international ntabwo ari inkaritsiyene wewe usambana muri karitsiye nizwi na Bibiliya nizwi n'igihugu kandi yari inshuti ya leta iyo ndaya. Kimwe mu bimenyetso byerekana ko yari inshuti ya leta uje utinye indaya ihisha abatasi ntije mu rukiko ugiba yarashuditse n'abantu. Ko mbakunze mwavuga ngo tumwizerera tumwizere. Aravuga ngo njyewe bishop rero Imana sinayigeraho. Narindi kuvuga ngo nutizera Yesu izera abakozi b'Imana noneho Yesu urabura byose. Va ku giti hari Imana. Ibwira abakozi b'Imana ngo uyu munsi ndararana amasezerano 9. Uyakuye he? Iti nzi ko Uwiteka yabagiriye neza. Wayasengeye iti ntansengaga ariko ubu ndi gufashwa. Mupfa kuba mwaraye iwanje. Ijoro rimwe akajoro kamwe gushaka amasezerano 9. Ntibishoboka ko abatizera. Mwijuru ngo abicaye baravuga ngo Rahabu agomba kuzanyurwamo na Yesu. Dushingiye kuri akwizera agize nubwo ari ikiraya turamwejeje turamuhanaguye turamutunganije azaja mu gisekuruza cya Yesu. Vuga ngo akajoro kamwe. Akajoro kamwe. Nawe kizabonwa waraye Samuduha, Samatare, abo muri Tuto, Repipe, Rekaye, Retushe, Refenetre, Reporute, Reporute manto, etc etc byose ntaho utageze ariko Imana ikongerere kwisi. Reka mbabwire dusenge. Yewana ngo baramubwira batari kuzi ibyaha ufite. Aravuga ati ibyo bihimba abatambyi batari basa mwaje ndabibabarirwa. Ninda wakuyemo ati Imana inaniwe inda ntiyashobora indaro ndababarirwa kubera ibiganza murandamburaho. Munyemerere tumwizere. Ni umugabo kandi urabona uramwizera ukabatura. Nzi umugore wasenze rimwe aramanuka aravuga ati mundangira aho Yesu ari. Bati yicaye hariya. Bati kutasha ati ndakize. Ukirasa udasenze ati nkoze kuri Yesu. Nta n'amateraniro urakora to. Ati ngaho muwe murabyigana. Nta matangazo ati kandi ndibonye riravuze ngo nkiri. Isoko ihita ikama. Nangwa namwe mumufite mu mutima. Uyu mugore we yakozeho aragenda. None se niba nta n'uwugira nta n'uwo gukoraho siko mutari kunsubiza we. Oya tuvuge kutagira Yesu n'uwo gukoraho ukagenda ntawe. Yesu ati ninde ungozeho? Naho bakirabaye batazi ibanga ryo kwizera. Ubwo naba bari kukubyiga ntibantuza bari kukubyiga ati oya hari imbaraga imvuyemo. Umugore ati nugupfa no gupfa naje ndi kuva abaganga barananiwe none nje ndakize. Yesu aravuga ngo sinari nabona kwizera kungana n'uyu aranejeje. Murahari ngo muvuge ngo tumwizere. Tumwizere. Murabishoboye dusenge Imana. Yego. Tumwizere. Yego. Aya, abamunyihutishije. Noneho rata umugore bamuha agashumi semwa, reba agashumi, bataka agashumi ati simvira mwaho, nta sezerano rimwe nshaka, mumva 9. Ijya mbere nje nzarindwa. Ati none data, bati nawe azarindwa. Naho mama bati nawe ntacyo azaba ku munsi w'amakuba. Bene data bati nabo bazarindwa. Ati nkeneye n'ijya gatanu. Rirava hese? Ati ibiryo nabahaye ni byinshi, ibiryo byanje mwariye ni byinshi, n'uburiri nabasasiye baturadusasira turi hejuru y'inzu. Ati nayo yaramvunye, ngomba kuyibyaza umusaruro. Ibiryo by'ijoro rimwe bitagatifuza indaya na se na mama na bene se, ngo ahageze kujya gatandatu ati mugire icyo muvuga ku nzu yanjye, hatazagira ibiturikana inzu yanjye. Ati n'inzu yawe nta kizaba. Ngo baragira ati muvuge ku bazatemberera iwanje bari kwigendera. Ati nabo bakijijwe nako gashumi. Aragenda arakicarana, akaja aragenda tubwo umwami Yesu ankunda nda amahoro no mu byago nza. Batese urinzwe n'icyo? Ati icyo nkenyereyeho ndakiza. Ati muje mundeka gusa. Ukenyereye kukiza? Ati muzakibona ruhinanye. Yagera hari abaroza ati simfatwa n'ibibi, kagashumi kagakora kigenda. Ariko aho uhora uhafashe icyo? Ati muzakibona. Yagera ku nyanja ati simfatwa n'ibibi, kagashumi kagakora. Yahawe nabera. Ariko niko nibashaka kakenyereyeho hano, kugeza ubwo ariko haje birariduka byose, hasigara nyiragashumi yaboneye ijoro rimwe mu iteraniro ryo kuwa gatanu tariki 11. Haleluya. Wanyuma ninji, wanyuma ninji. Niba mutizeye nkabo. Tugeze aho ruzingi ko bari manti masi kubise umusaza ati muramba baje bati munshi y'umugongo bakubise mu mutwe, atugeze aho birindi. Mvuka ku mubumbyi w'amategura witwa Kazi Kwera Tanasi. Mvuka ku mubyeyi Mwana dufashe kandi tugire neza. Haleluya. Waguhiriye. Ndi imfura ya data na mama, sinzi umunane wabo. Narize ngeze aho nakwiga, igicuri kiramfata kikaja kirantimba hasi. Ndataha baravuga bati nje kubatizwa irambura. Ngiye kubatizwa kinkubita imbere ya padiri ati genda bakugurira agasururu urakira. Mwana dufashe kandi tugire neza. Ndabirinduka nje mu bakorobate mu gatenga ngo nje nyura mu nzika, ngira imbaraga nagira guca kikaba kirantimbye, mbure pfo na ruguru. Nora nja mu by'ubworozi nkikubita hasi zigataha ngasigara njyamye mu samba. Ndavuga intari ko mwuka byirima ibi bintu ndaraguza. Naje kuraguza nkagwa mu nzira iyo najanye bakayijya. Ndatoranywa mu buzu. Ubu ndi imfura hatanu. Ndi imfura ya papa, ndi imfura ya mama, ndi imfura ya nyogokuru, ndi imfura ya sogokuru, n'uyo mama avuka ndi imfura, n'iyo papa avuka ndi imfura, hose ndi imfura. No mu bapendi ndi imfura yo ku musozi gw'iwacu, urusengero ruhari rwavuye mu cyumba cyabaga iwanje. Hahigwa inda yambyaye n'amabere yanyongeje. Kadutuze mbabwire. Mbirindutse mu cyumba, umuntu arambwira ati ro Munezero turimo dusoza nyine, niba bo batagiye irebera kuri mubafatireho icyitegererezo. Arambwira turi mubi, ururukara, ufite ibiheri, uzapfa utarongoye. Ntaho yambeshe kandi nari mubi pe. Ubu narariboye. Reba kuba ubu narariboye, ubwo kera iyo turokoye urupfu rukomeye, n'uyu munsi aracyaturokora kandi agize ute? Arakomeje, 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 arakomeje. Uko yari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora. Ni mu mwizere, tumufitiye icyizere. Turamwemera. Mbirinduka rafresheri anatandake nabona umukobwa banyohereza za Kibugabuga ngo nzarebe yiba bajya Inyange ngo nje ndarikenyereraho niho nzagira igikundiro. Mvuye kurizana ngeze hafi ya Kamabuye ngwaho najya baba ndeguka. Abazimu barambwira ngo buriya rirakora ugeze mu rugo, naho ntabwo rinarakora, hari Imana izakora. Mbirindutse rafresheri turi mu cyumba, umwana uri mu mavuta ajejuru ndikenyerayeho aba yansimbukiye. Abaprotokole bati have uri kwica gahunda, wegeye umuntu nari mfite akarimi kamunyereza, ati wegeye umuntu w'Imana, ati woya hari icyo mfasha aha, ankozi yangaruye nsikuniye hasi, iriba riratungutse. Abaravuze ati iki niki, indiryo ni irituma nzashaka, anterera nkiriya ndagaruka nsangayo, arongera aranzana, afata ikiganza kitwa Jackie akubise guca nguye nkiriya, nikubita nkiriya ndi kuvuga indimi nzivuga iminota 20 kuvuga igicuri kiragenda. Ubu ngwaga ngiye kuryama, mperuka kugwa ngiye kuryama, mperuka kugwa ngiye kuryama. Naho ubundi mba numva ibintu ewana amakime spirit imen na kompanyuma biba bihe nagiserere biba bigenda bihererekanye, ariko aho byavuye ni mu kwizera imbaraga za Yesu niwe wirukanye ibyo ngibyo. Mwunike imitwe yanyu dusenga Imana. Forme de sa cheval. Uyu munsi ndusanzwe mw'izina rya Yesu dushaka kunezeza Imana tuyizeye. Tifaki ya doshinima na pika edraike ni rafika de gosi ya bona erasika de basi yako ni na pika de basi yako. Umva atamwizeye uko bikwiye ahagarara aho ari, dusaba Imana imwongerere kwizera, ikongerere kwizera. Urakoze kuhagurutse nawe urakoze kuhaguruka, ufite isoni ntahaguruke, reka tumwizere. Reka hari abantu bafashe umwanzuro wo kumwizera. Depote fakia do sinima ratika de basia, haguruka, haguruka umwizere, reba icyo wizereraho. Efafika deba, urakoze mwana, urakoze. Ntabwo ndasenga utarafata umwanzuro, mwizere ariho, yahozeho, azahoraho. Urakoze mwana, urakoze gita, urakoze gitanga. Bayizeye itariho, twebwe ariho. Bamwizeye ataravuka, twe yaravutse. Bamwizeye atarazuka, twe yarazutse. Bamwizeye rafika. Ndinginga, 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 ndinginga umuntu wese uri aha ngaha ayibwire ngo tubabarire kutizera. Murareba ibyirakora mu kanya, mu kanya hari ibyirakora. Ndinginga uwabanze kwigisha, pastor wabanze kwigisha ni wowe nzi, tambuka ufata mikrofone uhamagara Imana itubabarire kutizera. Ezafika deba bakumbere mikrofone, imbabarire kutizera, itubabarire kutizera. Mu kanya turasenga itwongerere kwizera. Noneho icyanyuma twizerere mu ijambo. Esafu hamagara Imana uyibwire ngo tubabarire kutizera. Haleluya. Amen. Mana duhagaze mu masezerano yawe. Yego. Tumaze kumva ijambo ryawe. Yego. Turizeye ibiri mu ijambo ryawe Mwami Yesu Kristo. Abera bawe barahagaze Mwami Yesu Kristo. Yego. Aho batsinzwe mu kwizera, uzamuye kwizera kwabo, zamura ibitangaje biremeka biremeke, kutizera mu masezerano yabo. Kutizera. Abana abakobwa ba Aburahamu bakwiriye kugirwa imbabazi nk'abandi bose, bakinjira mu mugabane w'amasezerano y'abizeye Imana. Imbaraga zawe zishobora byose Mwami Yesu Kristo. Baciye bugufi imbere yawe, bashaka ubwiza buruta ubundi, barashaka icyubahiro kuruta ikindi. Nibakumenye bakakwizera, izina ryawe rihabwa icyubahiro Mwami. Naho baba baragucumuyeho, basabye imbabazi imbere yawe Mwami. Bazamuye amaboko nk'abatsinzwe imbere yawe, bazamuye amaboko nk'abatsinzwe imbere yawe Mwami, Kugira ngo ubongerere kwizera. Turatsinzwe. Imbaraga zishobora byose. Turatsinzwe. Zigaragare mu mbaraga zawe. Ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe bigaragara mu buryo budasanzwe. Turatsinzwe. Utugiriye neza Mwami. Turatsinzwe. Ubwo dukwiyeho icyaha tukuzamurira icyubahiro. Urakoze. Tuguhaye amashyi menshi. Akira amashyi mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Tugome mw'uwo mwuka. Abumva yatwongerera kwizera, itwongerere mu izina rya Yesu. Ikongerere. Yego. Ntabwo ikongerere mu izina rya Yesu. Ngiye guhamagara Imana ikongerere kwizera. Mana twongere kwizera. Ngiye guhamagara Data. Mana twongere kwizera. Ndinginga umushumba Erebasi Yefakia. Mumbwirira ahamagara Imana itwongerere. Mwagira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi. Hallelujah. Mwabwira imisozi ngo remara. Iki kiryo cyitwa kwizera ni mu gitabire. Turagushimiye cyane. Mu izina rya Yesu. Uduhamagarira Imana itwongerere mu izina rya Yesu kwizera. Mwakomera Imana mu mashyi.